ayo makipe niyo Mohamed Wade naraye akajagarika yaba umunywanyi wo bita Juvenal nakavuyo kaza kazibamo nabyo namayobe umunywanyi wa Juvenal kuko yaramaze iminsi nanone nicyo kwibaza yaramaze iminsi akorana na Juvenal. Yes Mohamed waramutse mwaramutse ku munsi wejo Leonidas hano arimo aratubwira amakuru yuko twabonye umutoza witwa Wade arimo gutoza mu kipe ya Kiyovu Sport ubu ni umutoza wa Kiyovu. Umutoza wa Diara hari arimo gutoza ikipe ya Kiyovu Sport. N'ubu ni umutoza mwahaye amasezerano. Wade ni umukozi wa Kiyovu. Ni umukozi wa Kiyovu none anga watangiye akazi ejo kandi n'amasezerano yagiranye n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport. Hanyuma ibirambuye kuri ayo masezerano no ku nshingano afite muri Kiyovu Sport ntekereza ko tuzashaka umwanya tukabimenyesha dukurikiranye. Emedi ko hari amakuru avuga ko wenda ubwo yaho umucyo ko igihe yazaga ku myitozo nta mukinnyi wari wabibwiwe ibigeze bamwereka abantu byanateje impungenge kuri bamwe niko byagenze ibyo ari byo byose n'ikintu abantu bagomba kumenyera mu mupira w'amaguru Foste umukinnyi afite amasezerano yagiranye na ekipe umutoza agira amasezerano yagiranye na ekipe umukinnyi kumenya umutoza waje cyangwa udahari impamvu adahari biziratandukanye na kontrafiti nta mukinnyi urajya kurega ikipe ngo abwire umutoza ngo amuherekeze nta mutoza uragenda ngo abwire umukinnyi ngo amerekeze aho ngiye icyo nge mbatangarije nk'uhagarariye cyangwa umuvugizi wa Kiyovu Sport Wade ntabwo yaje gufasha Kiyovu Sport Wade ni umukozi wa Kiyovu Sport hanyuma ibirambuye ku masezerano yagiranye na Kiyovu Sport ndijeje ko nzabitangaza igihe nzamaze gusoma ayo masezerano ariko amakuru nahawe na perezida wa ekipe niko anyemerera ko Wade ari umukozi wa Kiyovu Sport akaba yaramurikiwe abakinnyi nande ikibazo cyo kumurika abakinnyi ni kimwe ubundi iyo umuntu yubatse etaje ikarangira kugira ngo bayikoreremo batanga permis d'occupation ariko uriya ntabwo ari inzu ni umuntu none se waza hano kwinjira muri studio tutagutumye wowe nanjye ndimo ndavuga ngo murantumira mukama na karibu aha none se undi ndamwaye karibu mu ikipe uribwira yuko dufite rega security house nibwo mutajya mubimenya buriya nawe ubwo uzazira umunyamakuru yo kugera mu kibugu yo kukiri witwa Fosi Emedi Kiyovu maze nkubwire Kiyovu Sport security office wayo urumva yego abahari ku myitozo afite ubushobozi bwo gutabara Kiyovu Sport isaha yose polisi niba aramwemereye wansinze niba aramwemereye ko ajya mu kibuga atera kona wansinze niba aramwemereye ko rero atera kona nka security officer sibyo ubwo ni ukuvuga ngo hari amabwiriza yari afite ko niwe uyahabwa kuko atahawe amabwiriza nta wundi muntu wakandagira hanyuma igihe cyo kumumurika igihe cyo kumubwira abakinnyi n'inshingano yaba afite cyangwa ashobora kugira na hanze birimo birumvikana yego turakumva mutambaje impamvu Deo yari ahari urakoze cyane Emedi oya rekira aho ngaho ibyo kizuje cyo kusinzira umuntu oya poste mpamvu bikoze urumva oya none se oya oya icyo twashakaga no kumenya oya wiburu ni bwo washakaga ho ko dufite kubaza oya kubaza iki nibo wamamaga nibivuze oya Leonida umva gashaka iki ndamuseze ne oya jewe oya mpamvu jewe mpamvu museze nakamara na materi nawe ni nk'ibyo bya Kiyovu ikindi bifite security officer yinjiye mu kibuga namunize ntakoze iki amunige iki oya none se yatoshye uyu muntu akoze ibintu nk'ibya Kiyovu ntabwo utaniye na none se mutangaza urishuwa ko yari hari security visa niba atanari ariko Emedi akwemereye ko ari umutoza wa Kiyovu ariko ibindi twari tugiye kumubaza mutangaza dushobora kumubaza buretse gato yewe twibazagaho dufite iminota yacu tugiye guhera aho oya arakuringanyije arakubwira ngo etaje ngo umuntu ngo setaje uko tuzi protokole wamubwira uti Emedi kuvuga ati ndi umujyanama w'ubuzima ese umuntu ejo azaza mu gace kawe avuga ati muze abaturage mbagira inama kibahati imiti kiti umujyanama w'ubuzima kibeshya ntibabaza bati muyobozi n'indi wamuzanye oya ntitunabaje tumubaza tute se abandi bayobozi bagenzi be barabibwiwe tureka abakinnyi ese amasezerano yasinyanye wenda nande kwa babizi bari kuzana kumurika n'uyu se urumva yari abizi ko ni mukuru ryarya kuvuga ngo hazi posta afite arimo arakubisha wese urashaka kumuna kumunya ngo kuki Deo yarahari none ndetse arimo akubwira ngo ntabwo poste Deo nta umwe bazaho Deo asanzwe muri Kiyovu urumva abavugizi bose arongera agarutse mushireho mushireho tumubaze na cyose mushireho rwose
kuko uratubindikiranye. Minani Emedi ndagira ngo mbasaba ikintu kimwe. Yego. Mutangazaje yaragusezereye nk'igisaba. Twari tubyise ko ari ibintu bitari kinyamwuga rwose. Ndagira ngo Faustin ndagira ngo rwose mbasaba ikintu kimwe mu rwego rw'abantu guhana agaciro. Yego yego. Niba umbajije nge nkagusubiza si byiza nyuma ya mikoro kandi undekuye nge nene ko tuganira. Gupata ibyo nakubwiye wowe ugasa nkaho ngewe hari byo ndimo kubesha. Ikipe n'abanyana Ichi kwenye wa yofu bose. Nina niyawa nyeri gwana. Ariko nawe kumgira ngo. Na uzi poste. Ni uzi poste imutoza. Uzi poste imutoza wangusa niyo. Emedi. Negereze buwanze mumbaze. Mereka mutangazaji watu. Mutangazaji wibi wazo vye ya abirangije. Nitukwebwe nje na foste nyutu kwa redusi gaye kujira ngo tuwe tugani. Nangu ngorero. Na hago radio ya uzama ini. Tergo ose mwamfuji ishakani ndahati. Yego turacyo ni hagira umvugira ibyo navuze amakuru nabahaye niyo nemerewe gutanga ariko nta tundi se tuntu umuntu yakubaza wenda ukadusubiza cyangwa no dusubiza yewe ni dasi ngo iki navugaga nti wenda hari utuntu twebwe twashakaga kukubaza uratubwira wenda niba utwo ngutwo wemerewe kudusubiza cyangwa se utari budusubize nta kibazo ariko tukaganira nyine yewe tose narababwiye agaciro mbagomba mwemerewe kumbaza ibyo ari byo byose yego Faustin Nyungwanga Emedi nakubazaga mu buyobozi bw'ikipe bundi tureke wenda ibyo wabwiwe na president abandi ba yobozi babiganiriyeho mbere yuko umutoza za yagiye bamubwira reka tonje tumushake mwishakire cyangwa tureka tonje ubwo iminota yange murayiriye na oya ariko rawa arumukuke nabi rwose umuntu uguhaye umwanya kaje ngo ureke mureke ashobora kugusubiza cyane agusubiza ibyo rero ni dasa avuga umuvugizi burya umuvugizi ashinzwe kugorora amakuru y'ikipe kandi akayatanga uko ikipe yabimubwiye ntabwo yatanga uko ubishaka ntabwo uko ubishaka ariko umuvugizi agomba kuguha amakuru so reka tunabyihorere wenda yagarutse yagarutse Emedi uratwumva ntabwo muri umuhure Emedi twakubazaga tuti yego abandi bayobozi mu ikipe byibuza bo bari babize tureka guka security officer hari inama yabayeho kuko umutoza wungirije ni ikintu gikomeye n'umuntu ukomeye mu ikipe ntabwo ari umuntu winjira gutyo nanatanze urugero ndavuga ni kuri umujyanama w'ubuzima ejo bagira gutya bagaturamo umuntu bakakugaba ati Medi dore none utazi nuko yaje akabwa abantu ati fite imiti ya malaria yibanze ndi buha abantu n'urugero icyo kintu abandi bayobozi barakize muri Kiyovu nagira ngo Faustin rwose n'ubundi nari mugenzi wanjye ufite radio ku ruhande n'ibyo numvaga mwari mugezeho na Leonidas yego buri kintu cyose cyane cyane ikintu cyubashye kigira protokoli nibyo biramutse bibaye ngombwa ko umutoza aza nyine birumvikana agomba kuba hari uburyo yajemo ndetse akaboneka n'umwe mu bayobozi ugomba kubwira abagiye gukorana nabo uje uwari we n'igihe n'ibyo azabafasha ejo rero komite yose tuvuye mu nama twagiye muri entrenema tumaze kujya muri entrenema hari vice president wa kabiri vice president wa mbere yarasuye mu kazi hari Makuta trésorier hari na SG nanjye nari mari twakurikiranye imyitozo abari bahari bari babwije sibyo ibyo rero ikintu cyakozwe kuriya nabibabwiye ikipe nka Kiyovu iri muri situation mwese mubona hari ibyo umuntu atangaza hari n'ibyo wirinda gutangaza nongere mbabwire ko staff technique ya Kiyovu Sport ntawo yagiye nta muntu n'umwe muri komite ya Kiyovu birukanye birimo birumvikana yego ni nayo mpamvu rero nababwiye ngo ntabwo bikiri ibanga ntabwo wade ari muri ese oya wade afite amasezerano muri iyo nama twakoze tugakorera ariya Saint Paul niho yabereye rwose nuno byereka mbivuge navuze ko muri football n'abanga ribamo abagize komite bose sibyo komite yose yari ibizi ko umutoza ahari ariko amasezerano afite usibye ko atari na byiza gusohora kontra y'umuntu kuko amasezerano y'akazi murabizi na y'umukozi n'umukoresha ariko byo nabwira cyo twagiye mu myitozo tubizi yuko wade arimo gutera kona yaziteye tukiri mu nama tujya kureba imyitozo kugira ngo turebe itandukaniro ry'icyo arimo kubafasha cyane cyane ko umutoza wacu abantu banabimenye yagiye Burundi agiye kurangiza ikiriyo cya mama we ararwara malaria yohereje impapuro yuko arwaye Kiyovu Sport irazifite niba hari ikindi mwambaza rwose ariko
Yes. Kiyovu Sport turi mu nama zo gushakisha uburyo abantu ba reinforce ikipe, turi mu nama zo gushakisha uburyo abafatanyabikorwa turi kubona twakorana nabo neza, nta kintu duteganya guhisha ruko ntabangara igihari. Ntabwo watsindwa match eshatu ngo uzabeshye abantu ngo hari ibangarindi ubitse inyuma y'izo match. Hanyuma Minani bipfa ubusa araza ryari, ese we arabizi ku buryo wenda naza azakorana n'uyu Wade cyangwa se Wade wenda zahita ajya mu bindi bi agumane na bipfubusa uri ugumana ikipe uko mubiteganya ngira ngo nababwiye ngo muri Kiyovu Sport twemeje gutanga amakuru kuko abantu benshi bagiye batunenga kudatanga amakuru ku gihe, ariko nanone amakuru meza utanze nayo utangiye igihe cyayo kigeze. Ntabwo wasimbuka ikiraro utarageraho Leonida, ibyo bindi nabyo inshingano zaba afite, wenda nabike mu bikubiye mu masezerano tuzabibagezaho nka radio dukorana neza. Ariko icyo nagira ngo mbamenyeshe nuko nkuko mubona byo wazamuka akaza gufasha bipfubusa, ni nkuko wadashobora kuza ugasanga agiye kuzamura abana ba Kiyovu Junior za Kiyovu, amasezerano y'ikipe bagiranye n'umukozi cyane cyane nkuri w'umutoza w'umunyamwuga, nitubona umwanya tuzabisobanurira abakurikiranye radio izwiho gutanga amakuru y'ukuri. Ubwo abayovu wabasezeranye iki, haba kukuza kwa Wade, n'iki araza kubafasha bijyanye n'ibibazo murimo nk'uko wabivugaga, n'iki bamutekerejeho bamwitezeho mu kuzahura Kiyovu Sport? Nababwira yuko Kiyovu Sport ikeneye kuranforisha imbaraga ahantu hose ndetse nawe nubwo ari n'ibanga, no muri staff byagaragaraga ko imyanya iracyahari nabwo ari ibanga. Hanyuma niba mureba mu izamu mubona yuko nta mureserve kugeza uyu munsi, tusibye umwana w'umushiniyoro wazamutse. Hari ibibazo byinshi dufite, ariko abantu bagomba gushakishiriza ibisubizo byabyo. Ariko igikomeye kurusha ibindi nacyo tutajya duhisha, tubwira abantu ko ibyo bibazo kubivamo twabitejwe n'ubukene, tuzabikurwamo nuko abayovu bamenye ko aribo banyiri ekipe kugira ngo begere akanyenyeri babahaye, babashe guteza imbere ikipe, babashe gushoboza ikipe. Twagukomeza gusubira muri analogi tubaza ngo David arahari, uyu mukinnyi David yamwishyuye umushahara wagiye, rero ndamukurikirane murebe kugeza mu kwezi kwa cyenda Kiyovu yarahembye, kandi yemba abanyarwanda bose n'abanyamahanga n'abatakina barahembwe, ko ibyo ngibyo mwatubabare nabyo bikaba inkuru. Yeah, urakoze cyane. Rero ubwo tuzakomeza kugenda tumenya ibijya mbere muri iyo mikoranire cyangwa se n'aba bakozi bashya muri Kiyovu Sport. Turishimye cyane ko tubanye nawe muri aka kanya. Rero ndasireka mbizeze ko amakuru ya Kiyovu Sport nimuzarambirwe umunsi ku wundi, isaha ku yindi, igihe cyose muzashakira ndafunguye rwose kugira ngo dusangize abadukurikiranye, biryo dufatanye, twa gufatanya ibibazo gusa ariko udafatanya n'abantu gushakisha ibisubizo. Urakoze cyane mate. Icyo nayo ndabona igiye kumpa umurimo. Arakoze Medi, ariko byo noyemo narinzi ko byo noyemo hari ikintu avuze gikomeye, aravuga ati burya iyo uri umuvugizi hari amakuru utanga hari nayo ubika. Ariko anongera hakana aravuga ati mu bintu byose mu kwiyubaha protocol ni ikintu cyakabaye ari cyiza. Ariko Faustino nibyo mvuga ukiyo vugiye kumpa umurimo nayo ya yatanze akazi nari ntangiye kubunarinzi ko ndumwe twarabyiwe cha gushyiramo pose nyuma yo kuva muri Faustino. Ejo nakubwiye umunya Senegal, nakubwiye umunya Senegal witwa Khalifa, umaze iminsi akorana na general na Juvenal, nkubwira ko Wade afite mukuru we ushobora kuza gutoza Ajax, urumva? None rero ejo nzakubumbira no iyi page mu mikino cy'umweru ndayibumbura, noneho bireke ibya Kiyovu murimo, mureke n'ibiteka mutwe ubu bintu birimo byo kuhishira ngo bingi ubuyobozi buracyafitwe na Juvenal. Noneho Faustin mugemo umuntu Juvenal aracyayobora muri Kiyovu Sport aracyayifatiramo ingamba. Ya nani nigeze kuza nambaye ikote risa nayo mvuga ko nyisezeye. None nzakomeza ngiye kuzaba nka umwambaro ntabwo ugiye usezera ikintu ukunda byihore, ngiye kuzaba nka wa munwi ugiye kuba ubwo nkaba njya mu bukwe akanywa bakambwira ati zirashize, ati ye muramuke bakajya mu cyumba acyumva bine gura akavuga ati ariko ndacyahari. Foster abantu babarabana nawe ndabona ugiye guhora mwisezera abantu babarabanye mu kwisezera oya ariko yihagurukira aho kwisezera ubura page ya Kiyovu. Ibya Kiyovu byero byo guhinduka biragoye kuko buriya abantu bo muri Kiyovu baragenda bakituramira bakajya bavugira mu Juvenal aracyahari arimo noneho ijana ku ijana ari ibintu byaje baravuga ati reka dufatire babwira perezida wa Kiyovu Sport uyoboye umuryango wa Kiyovu dufatire ingamba Juvenal, ndetse tunashaka uburyo dushyiraho abanyamategeko berekane audit ko twerekana umutungo we yangirije muri Kiyovu Sport abiryozwe. Perezida yarabiryamishije urumva, none
Juvenal barabizi ko muri Diro akorana umunsi ku munsi na Wade. Urumva? Prezida wa Kiyovu ninde umuhuje na Wade kugira ngaze muri Sport atari abizi neza ko Juvenal na Wade bafitanye bi Diro bari mu gukorana. Nuwo witwa Kalifa. Nuko uri kureba ibintu rero bindi. Nubwo wenda umuntu arimo aragwisha kontra eh agomba kuvuga icyo amushima ku mwanya yaduhaye. Urareba urareba icyo Wade aje gukora muri Kiyovu wenda. Wamusa nawe twabise. Umuprofeseho. Reka duhere ku kubonde yaravuye muri Lyon Sport. Icya mbere yavuye muri Lyon Sport utavuga ngo hakoze iki cyangwa sakoze iki kifatika. Anayizamo ntaho yarafite yagize cyakora yego hanyuma haje muri leyo muri Kiyovu nk'umutoza mukuru ngo mukuru wenda baramuri avuye muri leyo nta wundi murimo yigeze abona Julien Mete yaraje bigaragara ko ananiwe gukorana nuwo waruhari Julien Mete nyine ngo wenda ngo akomeze yongereze bigire nzira abaho yanga gutaha na Rayon Sport yagunyira muhemba ubwo wenda yashimye ubushyitsi wera yagunyira muhemba nase kontra ya Rayon Sport ntiyarangiye irangiye nyine umwaka yararangiye ntiyataha nyine yarangije amezi nkangahe iri yararangiye maze nk'amezi atatu irangiye abiri kandi mbona amadeni bamurimo yanga gutaha ashimye ubushyitsi kuko yashoborwa no gutaha bakazaya musangisha iwabo nkuko namaze no kuzana urugo yarimutse abantu bamurwa yagumye muri business ya Juvenali yanga gutaha hanyuma yanze gutaha yinjira muri business cyangwa se atangira gukorana na Juvenali atangira kubana hafi ya Juvenali mu mikoranire n'abandi banya Senegal ntazi ngewe sindi bucengere mu nkamutangazaje mu byukuri mu bantu umuntu yakabaye ko batekerezwa baza muri iyo Kiyovu kuzahura Kiyovu sinzi niba Wade yari the first choice cyangwa se uwo muri Senegal afite groupe y'abanya Senegal nturi buvuge ngo ndacyakomeza ntabwo wavuga ngo Wade ngo azu umupira w'u Rwanda ku buryo ari buge kuzahura bari abakinnyi ba Kiyovu Sport tuvuga ngo badafite wenda ubushobozi ntabwo ari wa muntu ubifitiye ubushobozi bwo kuzamura ubu nk'uyu munsi uvuze uti nabonye kasa mbonga ndira ranyemereye nta nubwo ari n'umutoza tuzi ngo toza abana ngo junior yayitoza muri ibyo byo gutoza abana naje kuzamura abana ba Kiyovu muri proje yayo ndibaza aho aturutse proje yayikora nawe utariho ndibaza aho aturutse wadapfumuriye yinjira muri iki Kiyovu nka niba atari kata urumva ko nubyumva neza ni wo dayaturutse kwa president niyo nama Emeda tubwira bangu natwe twari tubiza ariko sibyo baganiriye mu nama baza kubicukumbura neza ejo tuzabishyira hanze tukagira amafu ariko nabo bahengereye amavubu ari bukine nabo bapfumuriraho turikano bazana ibi bintu bya Wade kugira ngo abantu batabigarukaho cyane ubusa naza ntibakorane gashwane reka dutegereze tumeze ubusa bashaka kuvuga ati twe dushinzwe gushyira abakozi niwe sibyo yavuga gatese n'ubundi Emeda tabakinyi nibabyemeye cyane. Uyu wa munanize navuga ushashaka bashaka munaniza ngo yirukano. Wade isigara. Nta Wade nta bipfubusa n'ubundi byose byabigiye gupfubusa ntaho byabivuye ntaho byabigiye. Bakabura kuramforce wenda bavuga batereka tugurire tugarure Mosengo. Reka tushaka abo bakinyi ba Ramazan tubinginge ngo bagiye no kuburana ahubwo bagahugira ngo hageze n'uko kumara. Ngo babanje kubabesha ngo nundi Wade ngo utari wa ndi wa Rayon Sport.